Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi rero tugiye gukomeza tuganira ku isakramento rya penetensiya. Mu by'ukuri rero abantu benshi baranyandikira bambwira bati rwose turatangara uburyo usobanura ibintu bya Kiliziya Gatolika. Harimo nabambwira bati n'abapadiri abenshi ntago babisobanura nk'uko bisobanura. Nago mu by'ukuri ari uko batabibasha, ahubwo njyewe ndasubiza ni akenshi baba bafite ubwoba bwo kuvuga bashize amanga, niko navuga, kubera ko biba wenda bisa naho bibagonga mu murimo bakora. Mu by'ukuri rero ntabwo biba byoroshye. Uyu murimo w'Imana ubwawo ntabwo woroshye, n'umurimo usaba gushira amanga. Gusa twebwe abashira amanga ntabwo ari ukuvuga ko tunyuranya n'ijambo ry'Imana, kuko Bibiliya iratubwira ngo mujye mubashirikira ikinyoma. Ni ukuvuga rero ngo umuntu wese ugukeneyeho ubuhamya ajya bubona, kandi nagukurikira nahihisha asange koko mu by'ukuri ibyo ahagaragara ari nabyo byahatagaragara. Akenshi rero iyo dutsindwa muri ubwo buryo usanga tugenda twihisha, cyangwa se tugenda tumira amagambo amwe n'amwe kubera ko tudashaka ko hari abazadufatira ku magambo. Twebwe rero aba Kristo, ijambo ry'Imana rirabivuga mu ibaruwa Pawulo n'umwandikiye Abanyagalati umutwe wa gatanu umurongo wa 23. Twabambye kamere zacu ku musaraba, haleluya. Ntabwo rero tukigengwa n'ingeso za kamere, twebwe aba Kristo ibyo byose tubireba nk'ibibambwe, amina. Bityo rero bavandimwe bagenze tugana mu ijuru, kuba twarabambye kamere zacu, kuba tutakigengwa na kamere, bivuga ngo twabaye ntabwo tukiri abacakara, ahubwo twabaye abigenga. Mureke rero dusome aya magambo uko Pawulo yandikiye Abanyagalati. Aba Kristo Yesu, ubwo ni umurongo wa 24. Aba Kristo Yesu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi ndetse n'irari, haleluya. Niba tubeshejweho na Roho, nituyoborwe na Roho. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Ndetse umurongo wa 26 akavuga ngo twoye kurarikira ikuzo ry'amanjwe, twirinde gushotorana no kugirirana ishyari. Bavandimwe rero, izi ni inama ziri muri Bibiliya kandi zitureba. Twakabaye rero turi abo ngabo tudafitanye ishyari, tudafitanye umujinya, mbese ahubwo dufatanya urugendo rugana mu ijuru. Bavandimwe beza rero, uko munyandikira n'uko uri mwese ndabashimira. Hari abanyandikira nkananirwa gusubiza kubera inshingano nyinshi, rimwe na rimwe nkatinda gusubiza, ubundi nka sinsubize cyangwa se ngasubiza wendo uko utabishakaga. Hari n'abantu rwose tujya twandikirana, natangira na wenda n'abandi kwandika, nkabona nawe arimo kwandika, ukabona ko yifuza ko twakabaye tugirana ikiganiro kirekire. Iyo mbirebye rero mu nshingano mfite, nsanga bitanyoroheye, si ukuvuga ngo ndabibujijwe, ariko ntabwo binyorohera kubera ko ari byinshi mba ngomba gukora. Kwe rero umuntu uzajya abona wenda ntari guhita musubiza, ntakagire ngo ari umujinya wundi cyangwa se ngo hari inabi yihishe inyuma y'ibyo ngibyo, ahubwo hari ubwo haba hari akazi kenshi gatuma mba ngomba kwita kuri byinshi. Mu by'ukuri rero bavandimwe, uyu murimo ntabwo woroshye. Kenshi na kenshi njya mbivuga, n'umurimo utoroshye pe. Icyiza cyawo ni uko nzi ko Yesu azanyitura, ariko umurimo bwawo uraruhije. Kuvuga utazi uwo ubwira, rimwe na rimwe nabo ubwira ntibagutega amatwi, n'abagutega amatwi akabamo n'abakunnyega cyangwa se abatakunnyeze bakicecekera, mbese muri make ntabwo ari ibintu byoroshye. Ariko kubera ko Yesu yabwiye Pilato ati ubwami bwanjye si ubwa hano ku isi, nanjye nkora nk'udategereje ibihembo bya hano ku isi, kuko umwami wanjye atari uwa hano ku isi. Yaba ari uwa hano ku isi nakabaye nanjye mvuga nti ubwo mutavuga, ubwo mutagira gute, ubwo bitameze gutya ndabiretse. Ariko Yesu ni muzima,
kandi Yesu ibihembo azaduha nje nawe ntabwo ari nje njenyine uko nanjye mvuze ntihagira utega amatwi ndamya neza ko nacika intege cyangwa se wenda nakwibaza impamvu ariko iyo mvuga nkabona ko hari abavandimwe mugenda mukurikira mukananyandikira biranezeza mu bihe byashize nabwiye abavandimwe turi kumwe mu rugendo rugana mu ijuru ni mu by'ukuri hari uburyo ushobora gutera inkunga ubutumwa gutera inkunga ubutumwa rero ntabwo ari ukubuha amafaranga ntabwo ari ukubuha aho bukorera gusa iyo mvuze ngo gusa ni ukuvuga ngo nabyo wenda biba bikenewe ariko gutera inkunga ubutumwa ni no kubutega amatwi haleluya ni no kugerageza guha kwankuraja uwo mukozi w'Imana ukamubwira uti aya magambo araryoshya aya magambo agera ku mutima burya ubu muteye inkunga naho iyo muciye intege burya ubuciye intege umurimo w'Imana ni ukuvuga ngo ubukoreye reka tuvuge tuti ubukoreye nyakibi kubera ko tuba tutazi ko wenda uwo muntu ari gukorera Yesu ariko burya guca intege umuntu ntabwo ari byiza cyane cyane umuntu uba wabifashemo initiative nta gihemba gusaba ari ukuvuga gusa ibyo rero wakabaye ubibonamo rwose nk'ikintu cy'ubutwari bavandimwe bagenze tugana mu ijuru rero dukomeze tuganire tureba imbere kandi dushime Imana aho itugejeje ndetse twishimire naho buri wese agesheje akurikira ibyo mu ijuru Imana ikomeze kubaha umugisha no kubishimira reka rero dusenge dusabira iki kiganiro twisabira twebwe ubwacu dusabira aho dutuye dusabira aho tuba mbese dusenge dushime ariko tunasaba haleluya turagushimiye nyagasani Imana yacu tugushimiye kudukunda tugushimiye kutugirira neza tugushimiye kuturinze rwose turisabiye muri aka kanya amatwi yacu ahugukire kumva ijambo ryawe imitima yacu irizirikane iminwa yacu iryamamaze Yesu mwiza muri aka kanya turakwereka abantu bose bahugukiye kumvira ijambo ubaha umugisha kandi ribubake ribagaruremo intege z'ubugingo mu mubiri ndetse no kuri roho Yesu mwiza ndakwinginze kugira ngo buri wese ugushaka ajya kubona maze igihe nikigera uzatugororere ukurikije ibikorwa byacu ariko cyane cyane ugiriye impuhwe zawe kuko ibikorwa byacu byo ntabwo bifite ugukiranuka guhagije Yesu ndasenze muri aka kanya sabiye buri wese kugira ngo umuhe umugisha umuhe amahoro sabiye n'abadashaka kumvira ijambo kugira ngo bahugure mwami wanjye erega ijambo wari duhaye ku buntu ntabwo urigurisha ariko hari abantu ryabereye impamvu yo kutihuta bajya mu ijuru abo turabasabiye Imana ntabwo ari ijambo ryababereye ribi ahubwo kamere mbi zijya zituma tutabasha gutera intambwe Yesu mwiza rero ndasenze ku bwa kamere ya buri wese Yesu umva gusenga kwacu udufashe Yesu umva gusenga kwacu udukize Yesu umva gusenga kwacu utugirire neza utugirire impuhwe Yesu umva gusenga kwacu maze ukize abo dusabira bose kandi natwe ntuduhiteho mwami mwiza sabiye isi yose mereye ku gihugu cyacu cy'u Rwanda gisabiye umugisha n'abakiyobora bose
sabye umugisha w'iburyo n'uw'ibumoso imbere n'inyuma hasi no hejuru tugotwe n'impuhwe zawe nsabiye aka karere k'ibiyaga bigari igihugu cyacu giherereyemo nsabiye Afurika yose mwami mwiza kugira ngo udukize ibishaka guhungabanya ubumwe bw'abanyafurika uvane imana z'inyamahanga muri Afurika maze ubahe gusenga imana imwe rukumbi ari wowe nyagasani Yesu na data Yesu mwiza ndasenze mu izina ryawe rikomeye kugira ngo wirukane izi mana z'inyamahanga ziri hirya no hino mu bihugu binyuranye byo muri Afurika uko kane niko nsengeye isi yose kugira ngo imigabane yose y'isi ikubone ikumenye maze bose bagupfukamire ndasenze nimura imigambi y'abadayimoni imigambi y'umubisha ishaka gutuma abantu batishimira uko bari abahungu nibishimire ko ari abahungu abakobwa nibishimire ko ari abakobwa abagore nibishimire ko ari abagore abagabo nibishimire ko ari abagabo Yesu tugeze mu gihe cya insatisfaction gikomeye cyane ndasenze rero kugira ngo mwami wanjye wimure ikibi maze wimike icyiza imbaraga urazifite nyagasani Yesu iyo mbisaba ntagomba mvuga ngo ujye kubisabiriza ubiduhe oya mwiza nzi neza kubishoboye none rero bikorere kwiyubahisha uduhe umugisha uhe umugisha isi yacu uhe umugisha Afurika yose uhe umugisha buri gihugu cyose Yesu mwiza ndasenze mu izina ryawe rikomeye urebe abashakanye ari abameranye neza ubaho umugisha mwami wanjye abameranye nabi ubatabara barengere ubahe kwiyunga nago nsabye divorce mwami wanjye ahubwo ndasaba ngo iyo ababyakundaga bose bakongera bakiyunga abatandukanye bagasubirana abapfakaye bakira ubupfakazi bwabo abatagira uko bamera kubera ubukene bakira ubukene bwabo byose babigusingirizemo iyi si imibabaro tuyigendemo turi abawe Yesu mwiza maze umunsi uzaza gutabara itorero uzasange kuko dukwiriye kwicara ku ntebe tugacira imiryango 12 ya Isiraheli imanza kubera ko tuzaba twaragiye twihanganiye ibitugerageje twumve nyagasani Yesu bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru rero tugiye gukomeza twisuzuma ubushize twumvise isakramento rya penitensiya niki ubutwara rimenye ndizera yuko nta muvandimwe uri muri uru rugendo utaramara kumenya isakramento rya penitensiya niki niba hari uwabyibagiwe cyangwa se utangiye uyu munsi reka mwibutse Isakaramentu rya penitensiya rigaragaza imbabazi Yesu agirira abanyabyaha. Haleluya. Imbabazi Yesu agirira abanyabyaha. Niryo sakaramentu rero turi kuganiramo uyu munsi. Iri sakaramentu rero ni isakaramentu ry'imbabazi. Kandi rirushaho kutwegereza Yesu. Izi mbabazi turazikeneye. Nta wajya ngo yihandagaze ngo avuge ngo njyewe izo mbabazi Imana igirira abanyabyaha sinzi ikeneye yewe nta n'uwakwihandagaza ngo avuge ngo njye sindi umunyabyaha yewe ngo n'intungane ngo bwira icumuye karindwi njya numva babivuga ibyo bikavuga rero ko nta ntungane mu isi kandi n'ubutungane bwo mu isi buraruhije mu by'ukuri niyo mpamvu rero twese dutunzwe n'iki n'impuhwe z'Imana dutunzwe na mbabarira nyagasani abatunzwe na mbabarira rero
nimureke twakire yuko twakire ko nyagasani ari we utubeshejeho. Mu minsi ishize naganiriye na nyagasani Yesu arambwira ati rega hari abavandimwe bari banumye ngo mbasengere bananiwe bababaye kandi koko mbyumva pe buri gihe duhagaze mu mubiri twumva umubabaro wa mugenzi wacu. Ngeze imbere ya Yesu rero arambwira ati se abo bantu usabira wibwira ko aribo bababaye bonyine ku isi? Ndavuga ariko barananiwe cyane. Arambwira ati ikintu ngiye gukora ntabwo nibo bakureho umusaraba ubaremereye ahubwo ndabaha imbaraga zo kuwuheka kuko umwana wanjye wese ntabwo atana n'umubabaro. Ati ugende ubambwirire ngo hahirwa abababaye kuko bazahozwa, hagowe abaseka kuko bashyikiriye imara gahinda yabo. Niba bashaka rero kuzahozwa ntibihanganire imibabaro. Muvandimwe, abo bantu narababwiye naratumitse ariko nawe ngo utumitseho uyu munsi urababara ndabizi. Yewe si na ngombwa kumbwira umubabaro wawe, nanjye ndawufite. Ariko nyagasani Yesu aravuga ngo mwana wanjye ntabwo ndi bukwambura umusaraba kuko ari uzakwambutsa kuri cya kiraro gikomeye kijya mu ijuru, ahubwo ndaguha imbaraga zo kuwuheka. Haleluya, ku icyo cyo nyagasani Yesu atubwira uyu munsi bavandimwe. Bityo rero umuntu wari wararambitse umusaraba we nasubire ku isoko yongere awufate maze awugire uwe. Nyagasani Yesu aduhe imbaraga bavandimwe, duheke imisaraba yacu twihanganye. Icyo ni kimwe. Ikindi twemere ko turi abanyabyaha. Mu byaha byacu rero twemere yuko dukeneye imbabazi z'Imana. Twese dutunzwe na mbabarira nyagasani, tubabarire nyagasani, duciye bugufi nyagasani imbere yawe. Ikindi gihe nyagasani Yesu yarambwiye abavandimwe bamuntumyeho ngo mba ndi gusengera ibyifuzo binyuranye, sengera abantu bari bafite ikibazo kandi gikomeye. Nyagasani Yesu arambwira ati rero ikintu kigoye bari abana banjye ndakizi n'umwuka bahumeka. Kuriya kwijujuta kose biriya bibazo byose ntago babigira baramutse badahumeka. Ati genda ubambwirire ngo umwuka yaguhaye ntuza kubera impamvu yo kujya kureye, ahubwo uzakubera impamvu yo kurushaho kumwiyegereza kuko ari we nyir'umwuka. Erega ni we nyir'umuringa. Kandi mu Kinyarwanda duca umugane ngo nyir'umuringa yaje utega akaboko. Muvandimwe mwiza, rero tugiye gukomeza gutegera nyir'umuringa akaboko kugira ngo isaha azashakira azaze atware ibyo yaturagije. Uyu munsi rero tugiye gukomeza kwisuzuma nk'abagiye mu ntebe ya penetensiya. Ese koko turi abanyabyaha? Birashoboka ko naba ndi kukwita umunyabyaha kandi wowe uzi kuri intungane. Muvandimwe mwiza, ese koko uri umunyabyaha? Muvandimwe mwiza, urisuzumye usanga mu by'ukuri uri umunyabyaha. Ngewe ndisuzumye nsanze ndi umunyabyaha. Birashoboka ko wenda wowe waba usanze uri intungane, ni ukuri ndumva nagukomera amashyi. Ariko niba usanze uri n'umunyabyaha ntucike intege, kubera ko nyagasani Imana aratubwira ati ibyaha byanyu naho byaba umutukutuku nabihindura umweru dede. Imbabazi z'Imana zihoraho, nta utazababarirwa, nta muntu n'umwe utazabona Imana imugenderera.
uko waba uri umunyabyaha kose umenye ko Imana igukunda kandi kuzi. Banyabyaha bagenzi banjye, nimureke dukomeze twisuzume imbere y'ushobora byose. Twarisuzumye rero ubushize tuvuga tuti imperuka guhabwa penetensiya ryari, nahawe abusorisiyo sinayihawe. Hari icyaha nibagiwe? Hari icyo nahishe? Nagerageje koko kwisubiraho? Natanze ikiru naciwe? Ibyo nategetswe narabikoze? Mu gusubiza iby'abandi, kwigorora n'abo tuzirana, nakurikije inama nagiriwe cyangwa nararangaye? Aha ngaha niho twagarukiye ubushize. Tugiye rero gukomeza mu mategeko y'Imana noneho. Ninibuke ukuntu nsenga. Ese njya ndangara mu isengesho? Nitekerereza ibindi? Nkenesha abandi mbabuza gusenga? Hari ubwo njya mu bapfumu no mu by'abarozi? Imuhira ndasenga? Mu kiriziya nifatane? Aho sinjya ngira isoni z'uko ndi umukristo? Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, ibi bibazo byose birakureba. Birashoboka ko waba udatsindwa, ariko njyewe natsinzwe. Tugiye kugerageza rero kujya imuzi kuri buri kibazo, kuko icy'ingenzi ntabwo ari uko tubirangiza. Icy'ingenzi ni uko dusobanukirwa tukamenya ngo aha turatsindwa. Nongere mbere y'uko twinjira imuzi muri ibi bibazo, nongere nibutsa abavandimwe baba bafatiye izi nyigisho hagati. Nyagasani Yezu yarambwiye ati rero abana banjye barigishijwe. Muvandimwe, ntabwo Nyagasani Yezu yangijije iwawe kubera ko uri umupagani. Oya, ntabwo yanyohereje kukubwira ngo wa mupagani wekizwa. Oya, gusa ntabwo ari ibyo, nabyo birimo. Ariko mu by'ukuri icyo Nyagasani Yezu yantumye cyane kuri wowe ni ukuza kugufasha kuvugurura ubukristo bwawe. Wari usanzwe uri umukristo, ariko ukaba ufite bwa bukristo burangaye. Bwa bukristo bwageze aho bwigira mu gihongere, maze buba ubwa rubanda. Hakaba nta tandukaniro riri hagati yawe n'abapagani, kandi witwa ko uri umukristo, kandi ujya mu misa buri munsi, uhabwa penetensi y'uko umwaka utashye, amategeko ya kiliziya rwose ukaba warayaziritse mu mutwe wawe, ariko mu by'ukuri udakora icyo Imana ishaka. Yezu akubonye rero arakubabarira, aravuga ati rero Marie Louise, genda umbwirire bariya bana banjye cyangwa uriya mwana wanjye nuko ndaza. Nza mu by'ukuri ntakurusha ubwenge mu by'Imana, nza nta kindi kintu mfite kidasanzwe uretse ubushake bwo gukorera uwampamagaye akantuma. Bityo rero muvandimwe, ubu butumwa nkugezaho ntagomba kugezaho kubera ko uri umupagani, ahubwo ngomba kugezaho kubera ko ubukristu bwawe usa naho ugenda uburangaje, mbese ugasanga mbese umeze nka wa mwana wikoreye iby'agaciro hanyuma ntabipfundikire. Uryo uzarebe iyo igisiga kibonye umuntu ufite inyama kirwana uburyo kiri buzimwambure. Hari igihe rero nawe uba ufite iby'agaciro, izo nyama z'agaciro, ariko ugasanga urazitwaye mu buryo bw'uburangare, ndetse shitani ikakugirira ishyari igashaka kuzikwambura. Nyagasani Yezu rero yanyohereje kuza kukubwira ngo pfundikira ibyo wikoreye n'iby'agaciro, hatazagira ubikwambura. Hari indirimbo ivuga ngo ubutorwe bwawe ngo bumeze nk'ubukungu bushinguye neza.
uwagira amahirwe akabugwaho yatanga ibyo atunze byose kugira ngo abubone kugira ngo abugure shimira imana rero yagutoye nukuri iyo ndirimbo ndayikunda kandi ubwo butorwe bwawe muvandimwe ntabwo ari ikintu cyoroshye iyo batisimu iyi kiriziya usengeramo ntabwo ari ibintu byoroshye wowe wibona nk'ibisanzwe uzi ko ari ibisanzwe ariko si ibisanzwe tureka twisuzume abanyabyaha bagenzi banjye njya ndangara ngenda avuga ngo yego nitekerereza ibindi yego reba mu kiriziya cyangwa mu misa kuriya tuba twagiye mu misa reba ukuntu reba ba bantu baje bambaye neza ukuntu padiri wenda ari mwiza cyangwa se mbese tukitegereza isura ya padiri mbese ndarangara izi nyigisho nashyize kuri YouTube nakabaye narashyizemo utuntu tw'utuvideo ariko naravuze ni kugira ngo aba bana mbita abana ba roho ntabwo nita ku myaka yanyu ariko nzi ko twese turi abana bayeze reka nanjye ndi umwana mu bandi bana aba bana bagenzi banjye ndabazi tuzita kuri ya mashusho twirebera ukuntu ya mashusho agenda ijambo ry'Imana riducike reka rero tuba turetse twishyireho iriya shusho ya Yezu yerekana Yezu Kristu abanyabyaha tweze tumutegerejeho gutabarwa kwacu nuko rero nitumara kujya tureba Yezu hari icyo tuzajya twiga muri iriya shusho twashyizeho nitumara gutera agatambwe tuzashyiraho indi shusho cyangwa se utuvideo ariko impamvu tutadushyizeho ni ukugira ngo tutarangaza benshi ntabwo ari uko naniwe kuba nafata wenda udushusho twiza udufoto utuvideo yewe nanjye ukubwira se naniwe kuba najya hariya bakanyimura amafoto amavideo nanjye nkajya hariya ukambona ariko icyo si cyo cy'ingenzi ndanga ko nakurangaza ukajya wirwa ureba ukuntu mama Louise burya sa nuko bikakurangaza niwumva ijambo ry'Imana kuriya twe tumeze nk'abana batoya umwana mutoya umwereka iyo uri kumutungira urutoki ahantu ukagarura urutoki ubona ko yarebaga urutoki kurusha uko yari kurebaho uri kumwereka ni ukuvuga rero natwe tumeze nk'abana batoya tugira ibiturangaza mu ntebe ya penetensiya rero turi kwisuzuma aho sindangara yego ndarangara ese iyo ndangaye burya mba ntekereza iki burya kenshi ni ugucumura reba umuntu waje mu misa yambaye kuriya urase yabuze indi myenda undi dore uriya washokoje kuriya nanjye biranzabisokoresha dore reka ariya gakanzu ubwo ndavuga twebwe abagore dore kariya gakanzu nanjye nzakagura dore uriya rukweto ugasanga mu misa ahenshi nibyo tuba twibereyemo ubwo rero niyo muntu ya penetensiya tuvuga ngo ndarangara nitekerereza ibindi yego wajya gusenga ugatangira uri muri dawe uri mu ijuru ikarangira ari ndakuramutsa mariya ugatangira isengesho ryo kwicuza ibyaha rikarangira ryabaye dawe uri mu ijuru utazi n'igihe ryagendeye kubera iki uri kwitekerereza ibindi isengesho ryo gushengerera rinanira abantu benshi kubera iki kwitekerereza ibindi wagera imbere ya Yezu ukigira ahandi ndetse rimwe na rimwe ukumva wasinziriye njyewe rero iyo binjeho nubwo ndi kubabwira gutyo ntabwo ndi ukuvuga ngo ndi umumarayika ngo njye n'ibijya bimbaho rwose pe ndetse cyane iyo rero nagiye gusenga nkumva ntangiye gusinzira mbwira Yezu ni ibi bitotsi byakire nk'isengesho nurese ko ntabwo nabirwanya sinabihamagaye nagiye ngiye kwisengera none ibitotsi biraje nkabwira Yezu ntiburiya warebye usanga roho yanjye ikeneye kuruhukira muri wowe nerekane sinzirire ngasinzira pe none se ndabirwanya ngahaguruka nkagenda nagaruka kwicara bikagaruka ariko burya iyo usinzire nk'iminota 10 cyangwa 15 ukomeza gusenga bigakunda nuko iyo byakomeje rero kunganza kuko ibitotsi burya ni navuga ngo ni kamere ya kimuntu ntabwo nabihindura iyo binganje rero ndasinzira ariko iyo bikomeje bikamara isaha ujye umenya ko shetani yabigufatiyemo ushobora gusinzira mu buryo bubiri hari uburyo bw'umubiri warunaniwe wagera imbere ya Yezu umubiri ugatuza ugahita usinzira birashoboka rwose ushobora no gusinzira kubera shitani idashaka gusenga ibyo rero ubitandukanya mu buryo bwo kumenya igihe watangiriye gusinzira mbese muri make urabyumva ubwo rero bavandimwe ndacyabafasha kwisuzuma ariko tunaganira ku by'ubuzima bwacu bwa buri munsi ngo turebe uko twifashe ese nkinisha abandi mbabuza gusenga
Yego. Hari igihe tujya gusenga ukibuka gakuru gashekeje, cyakora ubu wenda ntitukibikora. Ngiye navuga ngo ibingibi sinkunze kubikora, ariko kera twarabikoraga. Ukajya urya urwara mugenzi wawe turi mu ishapure, tukajyana urwara tugaseka. Ubwo rero kubera ko twari dufite itara cyangwa itadowa, hari igihe warebaga igicucucucu cya mugenzi wawe hariya ku rukuta, ukabona cyagize urutwe runini ugaturi kugaseka. Ubwo ni ukurangaza abandi mu gusenga. Ibi rero turabikora, iki cyaha kigenda kidufata vuba cyangwa kera, ariko ibi byaha biradufata. Hari ikintu numvaga nshaka kongera nacyo kuvuga. Iyo wisuzuma ugasanga ibyaha bya kera bikugarukaho, burya ujye ubisabira imbabazi. Nuvuga ngo Nyagasani Yezu aba ari kukwereka ahantu utagiye witwara neza. Uhasabire imbabazi, ariko kandi ubuze n'abakiri batoya kuhahagarara. Hari igihe uhora nabisabiye imbabazi rwose, ariko bikanga bigakomeza bikagaruka. Nyagasani Yezu, iyo wabisabiye imbabazi bikanga bikagaruka, Nyagasani Yezu aba ari kugira ngo ushime aho yakunyujije. Akakubwira ati dore uko wari umeze, iyo nagutabara ubu ngubu dore uko uba umeze. Aba bikwibutsa. Ndizera yuko bitaguca intege muvandimwe, iyo wibutse ko kera wari umeze gutya, ndetse ukaba uhora nabisabiye imbabazi. Njya nibuka ko kera twatukaga abantu, twajyaga kuragira, tugakora ikipe zo gutukana, ibyo ngibyo ndabyibuka cyane. Iyo mbyibutse rero ndavuga ni Nyagasani urinde abantu, ntanasengera n'abantu batukana rwose, kuko buriya babaho abantu biyemeza gutukana, tujye tubasengera. Hanyuma rero ubwo njya ndangara ntekereza ibindi, nkinisha abandi mbabuza gusenga. Yego, hari ubwo njya mu by'abapfumu n'iby'abarozi. Oya, njyewe ahangaha ndi kuvuga njyewe ku giti cyanjye, ntabwo ibi bintu bintsinda. Ariko kandi abapfumu bavugwa hano bitansinda, nuko naba ndebye abapfumu b'umubiri, babandi umupfumu runaka, umurozi runaka. Ariko iyo urebye burya mu buryo bwa roho, usanga ibintu by'abapfumu tubyitabira n'iby'abarozi. Gute rero ubupfumu? Reka tubugereranye n'ubuhanuzi buriho muri iyi minsi. Kuko ugiye kwa mupfumu aba ashaka kugira ngo amenye ngo intsinzi ni ese imbere bimeze bite, intsinzi izaba iyihe. Ubu uyu munsi rero hadutse ubuhanuzi bwinshi cyane. Nakwicara ngasenga nkumva ntabwo riri kwihuta, nireka njye kwa pasiteri runaka ansengere, nireka njye kwa murokore kwa runaka ansengere. Burya ibi bintu muri itonde tutazavaho ziriya mpano tuzikoresha nk'iz'ubupfumu. Mu by'ukuri si ibi biko yagusengera. Ariko njye mbwira abavandimwe ni wicare mu kwemera kwawe ukomere. Imana nisanga uwo muntu agomba kukukoraho cyangwa se agomba kuzakugeraho ugakira, niba uwo muntu ari ufite igisubizo cy'ikibazo cyawe n'ukuri zamuzana. Imana ni umushobora byose. Tujya dusengerwa n'abantu tutigeze duhamagara mu buzima bwacu. Njyewe ndatanga urugero rwanjye bwite, kuko n'ubu turacyari mu buhamya bwanjye bwite, ubu ndi mu by'ukwemera kwanjye, ari nawe Yezu yambwiye kudasohoka. Mu kwemera kwanjye bwite rero, nigeze kugeragezwa ngira ubucuruzi buranzi utaguza, mbese bungeza kuri. Muri icyo gihe rero nari merewe nabi, nageze ubwo nsenga nkajya numva isengesho ntirigenda pe. Uko niko kuri ku mutima wanjye, mbihishe naba ndi kubeshya. Nuko cyakurikiyeho niki rero, naragiye ndicara mbwira Yezu nte ndagusabye umbwire ukoresheje uwo ushaka, kuko ndabizi neza ko umuhanuzi ninjya kumureba ntabwo njyewe ninjya kumureba ari bumpe njyewe ibyo nifuza, ahubwo we mwohereze kuri njyewe kuko ndananiwe. Naba nicaye najya kubona nkabona haje umuntu, akenshi nabaga nagiye nko gusenga. Ndibuka igihe kimwe nagiye gusenga, mu buhamya bwanjye narabivuze ko mu masengesho ya Kiliziya Gatolika ari amasengesho njyewe Yezu yampaye gukora, isengesho ryitwa ubutayu. Nagiye rero mu butayu naniwe cyane, mbwira Yezu nurabona ko mpagurutse njyenyine nta muntu tujyanye, none rero mwami wanjye ndashaka kumva ijambo ryawe riciye ku muntu ntazi. Umuntu ntabwo navuze ahantu wenda ngo numve mbese njye nasabye umuntu, rice ku muntu ntazi ambwire igisubizo cy'ikibazo mfite. Nyibwira Yezu icyo kibazo, ndagenda
nyigera rwose ku marembo y'ubutayu kuko bari barashyizeye aho akantu kameze nka bariyeri umuntu wari mu butayu agatarambwira ngo yewe wa mama we wumva ukuntu Imana ikubwiye mbwira kubwiye ngo humura ngo ibyo bibazo byose ufite mbwira biguhera igisubizo hano ntabwo yaranze se nari muzi n'ubutuye sinamumenya sinongeye no kugendana nawe ubwo ndagenda ninjira mu butayu ndasenga ngeze hagati umuntu umwe araza arambwira ngo Imana irambwiye ngo dusengane ngo irambwiye ngo nimbaze ngo nzenguruka ahantu inshuro zirindwi ngo nindangiza ngaruke ngo dusengane mu gihe nari ndi gusenga gutyo ntegereje ngo izo nshuro zirangize habahaje undi mu mama ati Imana irambwiye ngo nze nguhe ubuhamya bw'ikibazo cyanjye ngo kubera ko ikibazo ufite ngo nanjye nakigize atangira kumbwira ukuntu agize ikibazo kimukamukomerera mu buhamya akagera ubwo aza kuba muri ubwo butayu ngo yahamaze iminsi itatu ati nahamaze iminsi itatu Imana niyo yahamvanye hano ati ubwo rero Imana irambwiye ngo nze mbikubwire kugira ngo nkubwire ngo komera kandi humura uratabarwa za nshuro zirindwi wa muntu yarazirangije araza na wa mama bamuriraho turasengana wa muntu arambwira ati Imana irashaka gukora gutya Imana ikubwiye gutya nuko ndataha ntabwo nakoze icyaha ku bantu dufite ukwemera gatolika nta cyaha nakoze kuko sinacumuriye Imana yacu kuko ni nayo yatumye aho bambwiraga icyo nashakaga kuvuga ahubwo nuko Imana ishaka kuvugana nawe ica kuwishaka ntabwo ari byanze bikunze kwisaca kuri runaka Imana ifite abahanuzi benshi uwishaka izamugutumaho none rero navugaga ku byerekeranye no kujya mu bapfumu ndetse no muri abo barozi abarozi rero ni bandi ku buryo bwa roho ni ba bantu bakuvana mu kwemera hari wimereye neza mu kwemera kwawe hari n'igihe wari uri mu isengesho rwose uvuga uti reka nkore noveni ya rozari noveni uyigezemo hagati ugeze nko ku munsi wa gatanu ukabuhuye n'umuntu ngo Imana namwe ngo kuramo icyo kintu wambaye ngo mu ijosi ngo icyo ngicyo si ikisengesho akaba gukujemo rozari wenda ntunayikuremo ariko ukumva urababaye ukumva mbese utangiye kwibaza ibibazo kuri ya rozari wari urimo gusengera abo ni abarozi baroho babaho ntabwo ari uko rozari atari isengesho ryiza si uko rozari atari isengesho risubiza ubwo wa muntu ntabwo azi rozari ntiyigeze ayigishwa ntiyayirereshejwe ku bw'ibyo rero muvandimwe ubwo niba ari umuntu ugutirimura mu kwemera uwo ni umurozi pe hari igihe rero duhaguruka tukajya gushaka ubuhanuzi mu bantu rwose batazi iby'imyemerere yacu twahagera rero agatangira kukubwira ukuntu wayobye ndibuka nigeze kugira inshuti y'umuhamya wa Yehova nuko rero arambwira ati rero ndamubwira ni dusenge tugiye kurya turasenga tumaze kurya ntiyeka dushima Imana atoya ati atayo ni amasengesho y'urudaca ati ubundi nta n'ubwo ayo masengesho yemewe ni ukuvuga rero ngo bo abahamya ba Yehova bafite uko bemera mu buryo bw'amasengesho ku buryo biragoye ko yahuza wenda n'abandi bantu bandi si uko badasenga ahubwo bafite uburyo bwabo bwo gusenga ubwo rero uwo nguyu ugiye kumureba ashobora kukubwira ibihabanye n'iby'ukwemera kwawe bikagutirimura rero mu kwemera ubwo rero tujye tugenda twigengesereye kuko aho tugenda ntabwo abenshi tuzi ibyo bihekesheje dukomeze twisuzume mu kiliziya nifatane aho sinjya ngira isoni z'uko ndi umukristo hehe aha rero mu kiliziya nifatane aho sinsakuza aho sinicara nkajya ari ukuntu twicara nyine iyo uri umukire ukicara rwose ugatangaranya amaguru rwose ugasa n'ufashe nk'imyanya y'abantu babiri ndetse rimwe na rimwe abakene bakwicara iruhande ukimuka ukajya kwicara ahandi mu kiliziya nifatane aho singira izo n'izuko ndi umukristo ahantu rero ndashaka kwabwira abakristo gatolika aha hantu harabatsinda mu mbabarire tubyumve hari ukuntu tugira gutya ukumva roho w'imana akubwira ati senga ukaba uri gusenga wenda uri kugenda uri gusenga ariko udashobora gukora ku kimenyetso cy'umusaraba wajya kugikora ukihisha ugatinya ko baza kubona yuko uri umukristo mbese cyangwa se wakwambara ishapuri ukayihisha cyane kugira ngo ba bantu bataza kubona ibyawe
icyo ni icyaha. Impamvu rero turi kwisuzuma kiriziri iri kutwigisha kwisuzuma gutya nuko ibyo byose ari ibyaha. Muvandimwe, icyo ni icyaha. Niba ufite izo isoni zo guhamya kuri umukristo gatolika, icyo ni icyaha. Imana ni kubabarira icyo cyaha. Nanjye mbabarira aho nagize isoni zo guhamya ko ndi umukristo, aho nihakanye Yezu nka Petero. Nanjye ndakugarukiye Kristo mwiza, nkugarukiye nk'uko Petero yakugarukiye. Mbabarira aho natinye guhamya ko nkuzi Yezu mwiza. Mbabarira aho natinye kuvuga ko nakumenye Yezu mwiza. Ndakwinginze mbabarira, ungirira ubuntu kandi umpa imbaraga kugira ngo ubutaha njye mvuga ko uri Imana yankishije. Yezu ngusabye imbabazi kandi nzigusabye nciye bugufi. Sabye imbabazi mu izina ryanjye bwite, sabye imbabazi mu izina ry'abavandimwe banjye, abo dusangiye urugendo rugana mu ijuru, aho twagize isoni zo guhamya kuri Imana. Tuhasabiye imbabazi Yezu mwiza, tubabarire ibi byaha tuzi ndetse n'ibyo tutazi, bya bindi twita ibyo gukina, twatwaha duto duto, ari natwo Bibiliya yita inyongobezabugingo. Utu twaha rero tutubabarire nyagasani Yezu. Urakoze Yezu mwiza, urakoze kutubabarira ku buntu. Ikuzo n'icyubahiro ni ibyawe Yezu, uri Imana yacu ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.